Thank you.
நீங்க தான் நான் ரொம்ப எக்ஸ்பீரியன்ஸ், நான் ரொம்ப நாள் ஆகிடுச்சு. அதே போல் நீங்கள் கையை கஷ்டம் மஃபான் ndetse amasomo aransinda kubera ko ngiye nabo nagiye gushaka imirimo rero. Hano hari ikintu hari nk'abantu batabyumva cyangwa se na hano barimo, ariko kimwe cyo naravuganise mu nicara mu ishuri nkiga gusa ko nazabona na tike nzana ku ishuri umusekuru wacu bazicwa n'inzara. Ariko ndashima Imana ihindura ibidashoboka ikabigira. Yari yarambwiye ngo nzakugirira neza, none uyu munsi yo mu buzima buri muntu wese agira ibyo akenera, nta n'ahantu umuntu agera yumve ko yihagiye cyangwa adafite icyo akeneye. Ariko ndashimira Imana igihe yahinduye amateka. Imana yahinduye amateka, niyo mpamvu ushaka kubyatura umuntu uri aha ngaha uremera. Haleluya, haleluya. Igihe Imana yamureye nawe yabigukorera. Haleluya. Niba uri aha ngaha wumva ko isengesho ryanjye ari cyo ryakubariza, agomba gusenga. Imana ishimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Wowe ushobora kubibona ntubone ari byo, ariko ngiyo niyebye nkatekereza ahantu navuye mbona narabaye sikisizo. Sinigeze ngombera Imana. Haleluya. Kandi mu kintu kimwe nagendeyeho, navuze ngo nzagendera mu nzira wowe ushaka atari izo ngewe nshaka. Haleluya. Emerera Imana mu mahanga. Haleluya. Ndagushimiye ku mukozi,
ndamushimye ko bigenda neza Thank you.